Nami Yesu ndirimba sikivumika ndiwikimenyetso n'igitonyanga cy'amaraso z'ibinenge uko nahoze sikondi kandi uzuzi ayindi nambaye ivyera ubura ishirato zaje niwe tugadatwe gambiranye maze mu mutima w'amahoro uko nahoze kandi uzuzi ayindi nambaye ivyera bizarubura ishirato zaje niwe tugadatwe gambiranye maze mu mutima w'amahoro. ibyawe nzabivuga igisenyi kwa gatandatu ndabizi ko tuzaba turi kumwe hari icyo nzavuga duhe Imana icubahiro nahimbazwe Yesu turifuza ko Imana yogira icyo gukorera muri iki giterane cyateguwe n'itorero Imana ubu nyine yogufasha ubu nyine hakagira igikoreka ku buzima bwawe zamura amaboko ahimbazwe Yesu Hallelujah. nahimbazwe Yesu zamura Yesu mangucuranga uzamura amaboko
igitangaje nuko hari abasore hano Imana igiye gukiza. Duhimana ishubahiro. Dina safale gab. Tamila kota de safale barda. Ese murizeye yeme? Cyane. Murabyizeye? Turabyizeye. Amatoko y'igiterane. Natokeye. Uko tubona abantu basanga umwami Yesu. Bakaba bakozi b'Imana nabo muri ubugingo. Zamuri Imana. Ariko ushaka umukozi w'Imana umwe muri aba baraha umubwire kugira ngo utahe uri muzima. Kuko ari muzima nawe kuba muzima kandi n'ibyacu bikaba bizi. Nahimbazwe Yesu. Ohereza bene data umwanya baze kutwinjiza mu mwanya wo kuhukesha. Zamuri Imana icyubahiro cyane. Sans vengane teleban. Kainilam. Turanga iminota 2 gusa. Je me hotanga membas. Megira dusenga Imana. Koraho sha.
ufite ayandi makuru uwumva ko yoza akihana nguyu yapfukamye hano uze umwongorere ahasigaye Yesu akwakire. Murakoze turanga Bwana mu izina ryawe Yesu imbaraga zawe ngwino ma mu izina ryawe Yesu ma mu izina ryawe Yesu ma mu izina ryawe Yesu ma Bana bakwizerwa Bana ngwino wiyerekana mu izina ryawe Yesu. Urakoze ma amahoro yawe n'ubwiza bwawe biganze ma mu izina ryawe Yesu. Mana urarengeye cyubahiro ni cyawe Mana urarengeye amahoro yawe ma mu izina ryawe Yesu. Urakoze ma ukoze ku mitima abera bose ma batarakumenya ma ibaze bakumenye ma maze Satani afata ubusa mu izina ryawe Yesu. Imbaraga zawe zikomeye urakoze ma imbaraga zawe ziganze none n'iteka ryose mu izina rya Yesu mu izina ryawe Yesu mu izina ryawe Yesu mu izina ryawe. Nagushimiye kuko wumvise gusenga kwacu no gutaka kwacu. Asante Yesu. Ushimwe kukoze ku mitima y'abantu kandi ukabukemuye ibibazo bya bamwe benshi. Kubera kuri muzima natwe turi bazima. Niba uri muzima imibiri yacu igomba kuba mizima. Niba warazutse imva yawe kabirangaye. Tugomba kubaho mu mbaraga z'umwuka. Tubesheho kuko uri umukunzi wacu iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu. Hallelujah sagedayo kandi ndi hafi bene data numazaho guguza nkumva numazaho sidaguguza nkumva numazaho siraguguza nkumva ai numazaho siraguguza nkumva amina we numazaho siraguguza nkumva amina we numazaho amina we numazaho amina we numazaho Yesu we numazaho ari we numazaho amina amina numazaho Biblia yavuze ngo ico gihe abisiriya n'abisiraheli barafitanye intambara. Izo ntambara Biblia yavuze ngo Namani ni Uwiteka yari yashizemo imbaraga zo gutsinda
mu Bisiriya bagahora batsinda binyuze mu mugabo w'ingabo ari we Namani. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ubushize turi hano Chaha kirabarembeje we. Tangu umupapa mwiza yambaye kositime iwesiza ugasanga yayambariye ku cyaha icyaha usanga umumama mwiza wambaye demi-orande iwesiza ugasanga yayambariye ku biheko ibyaha bimaze abantu usanga umusore mwiza w'umuguca w'umukobwa wambaye wayiti wesiza ugasanga yayambariye ku busambanyi ibyaha bimaze abantu ibyaha birabaribuye nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo icyaha n'ukuribuka nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo icyaha n'ukuribuka nshuti yeme bakundwa nimumve amaherezo kwanza hakuna we, mara ya pili hakuna we, mara ya tatu hakuna we, mara ya nne hakuna we, mara ya tano we hakuna, mara ya sita hakuna we, mara ya saba Namani alitoka ndani ya maji mengi. Imana inyerekejeho nabashije Bibiliya igitabo nkunda cyuzuye amateka y'ukuri we, wino tujane mugenzi we, ni wewe utazasiga fata ukuboko ukomeze unyereke inzira. Izuba rirarenze kandi inzira ni ndende, ngwino tujane Yesu we, iyo tujane heza urutaho dutuye tuzabana na jambo maze aduha ijambo tuvugira ijambo imbere ya jambo mbane na jambo ambi ijambo wastahili sifa na shangwe uimidiwe haleluya kwa sababu
tumepewa jina zuri Oh, oh, oh. la kuitwa Wana wa Mungu we. hari abantu benshi baririmba ariko ari abasambanyi, abandi bakabwiriza ari abarozi, abandi bakayobora departema runaka baza bakora iriya mu mwijima biteye ubwoba, ariko bagera umuririmbyi nani niwe wabivuze neza, Munishi yaravuze ngo sikuyajua kama ndivyo yalivyo, roho wa Mungu anionesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Yule wa nuru. Ngo shetani zayihindura nka malaika w'umuco. None mu gusoza semeni haleluya, ye kuzina umukunga murangiza muze mutanga ayo maherekezo. Semeni haleluya. Haleluya. None ga ucurange niturangiza duhimbaza Imana, twakira umuhagarikizi yakire ko. Mana we Sashi Yesu imutendechi bana batu baula umo bana ba imine isi ibalo malaika ilongo ya mwikulwe malaika ilongo ya mwikulwe inabakibala chabonanga ilabasele lababilongo bayaya bayemine isibalo bayemine isibalo bayemine isibalo Yago
Baba Mungu tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu we tengeneza njia. Baba Mungu tengeneza njia we. Baba Mungu tengeneza njia we. Yo Baba tengeneza njia. Maombi ya imani, maombi we. Mungu anayajibu we, maombi. Maombi ya imani, maombi. Mungu anayajibu we. Maombi Maombi ya imani, maombi. Mungu anayajibu we.
nanjye mutabasi tuje kurenda gukeneye nibura abandi bo kumfasha tugumane. Yesu utigeze amenya icyaha yambaye ishusho y'icyaha je munyabyaha wagombeye Imana bagwimbabazi je munyabyaha wagombeye Imana bagwimbabazi yewe je munyabyaha wagombeye Imana bagwimbabazi jewe je munyabyaha Imana bagwimbabazi. aho niho nshaka Yesu we sinako wakijije Yesu wako wakijije Yesu we shimwako wamijije Yesu we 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 kubera ko Yesu ari muzima ashobora guhindura ibintu byawe bizima. Kubera ko Yesu ari muzima kubera ko Yesu ari muzima ashobora kuguhindura muzima. Kubera ko Yesu ari muzima yaduhinduranye bazima nawe. Duhe Imana icyubahiro. Shambo ole kasipa ya sangaya angolele bori ya somera ngwino nawe kora Yesu we cagihe twaraha mwabonye ko twaminjagiye amaraso. Umutima wambwiye
urambwira ngo iki kintu kigomba kubaho, ngo mare kugera hariya mbona message za muri Manchester, mbona message ariko Yesu ni mwiza bacu, ako twe tuvuga Yesu. Pawulo yaravuze ngo nukuri ngo intoki zacu zamwikoreyeho, ngo kandi ngo n'amaso yacu yaramubonye, amaso y'umwuka. Tubona Yesu ngo yamuduhaye ngo izaburite kumuduha ibindi byose. Haleluya! Dutaramye hano kusa ku mpamvu imwe, nuko Yesu atakiri mumva. Duhe Imana icubahiro cyane. Yesu yara duhe Imana icubahiro cyane. Shalom. Angolo basamba ikambaya. Angolelo basa. Mukura amaso ku bintu, turebesha amaso y'umubiri. Muzane muzuminga ibintu. Murebesha amaso y'umwuka. Murebe ico Yesu yadukoreye. Zamura Imana icubahiro. Zamura amaboko yawe yombi. Zamura amaboko yawe yombi. Urufuru babaza n'igikombe gisharira babaza kombe gisharira bisori ijuje tamenye icyaha ishusho y'icyaha wagomeye Imana wagomeye Imana Reka dusenge kugira ngo nabavuge kandi batwinjize mu mwanya wo gukesha. Igiterane gifite imbaraga zikomeye.
ko wateye indirimbo burya neza wa ari la forme langue warapfuye urazuka ni wewe wa mbere abawe bose ubapfunyitse mu kiganza